Nongeye kubasuhuza cyane mwese mu kuri Tefese Medi Rwanda TV. Dutangiye isomo ryo kwiga kudoda. Season ni ya 10 episode ni ya 7. Aho tugiye kwiga kudoda iyikanzu yacu. Nako turi kuyiteranya tugeze kuri nako tugiye kuyitangira ariko tugiye komerezaho nyine ngo tugiye kwiga. Narabwira tubiri mu mutundi episode tubiri kandi ko episode nako turi burangirizeho uno munsi kandi nkubwira ati ibinimo ndabibwira wowe uri kureba ni episode na isomo none. Ni muri kwireba bashize nko kweze cyangwa umwaka menya ngo zose episode zose zirahari. Nyuma nde kubibwira abantu turimo turareba no episode isohoka bahita bayireba. Ikanzu yacu urabona ko imeze neza yataratse hasi ifite. Tuguhaye ikaze kuri Ep7 Rwanda TV dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye turasifura bebroke amariba ya moderi zose kandi zigezweho si byo gusa n'amakasi turakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo kandi ikindi tunigisha online moderi zose mubwira ati ngo hano kuri Ep7 Rwanda TV ukore subscribe ubone byinshi byiza kandi bigezweho turabakunda cyane France ikase no muri BA n'amaboko ameze kuriya rero kwasozereje hano ubushize narabwira ati zino EPS ubyimbyamo rimwe hasi iyo maze gushyiramo rimwe uma ku murongo ugororotse neza uturuka hariya hejuru usongoye ukamanuka ariko maze kubyimyamo rimwe usa no wongera akantu gatoya niyo utakongeraho nabwo nta kibazo ariko nyine iyo maze kubimenyera hari ukuntu wongera akantu gato urabona ko uturongo tubaye nka tubaye tubiri uturongo tumeze nk'utubaye tubiri niyo mpamvu yatongera akantu gatoya uko EPS z'inyuma ziba zigira ngo zikuremo wa mwuka uzaba mu mugongo buriya nuzambara umwenda udafite EPS mu mugongo uzajya ubona umwenda umeze nk'icyuka kirimo harimo umwuka munini mu mugongo harimo ibitambaro mbega ngo binini wajya no kugabanyisha kumbi erega ibitambaro n'igihe ubigabanya nk'umutayeri akajya kugabanya mu mpande wenda atabimenyereye ugasanga nta nubwo ikibazo gikemutse ahubwo hagomba kujyamo EPS kugira ngo zivanemo iriya myuka ibirimo turi pensi ni gutya ibimeze rero iyi pensi tugiye no kwishyira ku rundi ruhande urabona ko tugeze kure ubu turabona moderi yacu itageze kure ubundi ubu nibwo dutangiye neza iri somo ryacu kubera ko kwari kwaratangiye wenda aho twatangiriye cyane nabwo ni mu gukata muri episode ya mbere episode ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu twari turi kudobora guhindura ibintu by'amapasi nibyo twari turimo ariko ubu ngubu tugeze iyi episode tugezeho niyo yibanjirije tugeze noneho hahantu hasa n'ahagoyemo hahantu uba ugomba kwitondera cyane rero nkubwira ati hano turabyimbya murimo rimwe ni kuriya kamana ashyiremo uriya murongo waryo kariya ni akantu gatoya mba mbyimbijeho kugira ngo kase nakiyongeramo gusa ntabwo ari itegeko aho kugira ngo ujye ugakora wenda kabe kagucanga nabyo byiho rero byimbyemo bisanzwe kuriya ariko nimba wenda ubimenyeye urimo urabibona neza wongere ubyimbyemo kariya kantu gatoya kandi nawe utari bubikore ntabwo nzaba mvuze yuko utabibonye neza ahubwo nyine hari ukuntu nyine umuntu aba akitinyamo ariko nawe uzagira igihe bijye bigenda biza kandi ugerageze utinyuke abatayeri benshi bagira ubwoba reka harya bagira ubwoba bakavuga ati ''Sobo uriya mwenda nakiriye koko uriya mukiriya ukuntu ambwiye wamuhenze koko mana yanjye ngiye kubukatagura uduce nk'utu ngutu wabonye twakase hano wabonye turiya dupande twagiye dukata muri ino myenda ubu se wakizera yuko urwo dupande oya nk'umuntu wenda utazi kudoda niwe wakumva kino kibazo neza yakizera neza ko nk'utu dupande twari twagiye dukatagura gutya ariko turi kuvamo umwenda ugaragara gutya ni ibintu mbega biba bitangaje uriya nk'igihe umukiriya ajya kudodesha akavuga ati ''so guteranya se gusa so gukatari ugakatari ugatuha urutaro rudodo'' abenshi bashaka kubyoroshya niko bavuga ariko nta cyoroha kibaho rero hano iyo umaze gutera ipensi tugiye noneho guteranya igipande cy'imbere n'icy'inyuma tubanze tubihurize mu rutugu ibintu narabibigishije twize ukuntu bakora ishati twize ukuntu bakora iribaya ibi byose twarabyize ntabwo nirirwa mbisubiramo cyane nimba utabyibuka gerageza urebe amasizoni ya mbere yabanjirije iyi sizoni ya 10 urebe nka sizoni ya 4 ya 3 iya 5 wenda umva n'izindi
Reka njye mba nagiye mbakorera urutonde rwinshi akenshi nta nubwo nabapfa kukubwira ngo reba iyi n'iyi we gusa ajya kureba amasezerano yabanjirije iyi ngiyi kuko hose tuyara dufunga mu ntugu mu ntugu ntihabura kereka wenda ubonye nk'iribara ry'amaha atambitseho nta ntugu ziba zihari ariko amaha ahagaze ntagiye harimo cyane cyane ko harimo n'ishati umenye neza ko bafunga hano mu rutugu niba atari kwabona neza kuriya ni ibisanzwe ubu ngubu mu rwego tugezeho hari ibintu ntazajya mvuga cyane bitewe n'uko tumenyereye kudoda hari n'ahantu nzajya ngira noneho nkamera nk'aho nyine ntujemo ukuntu yego noneho wenda mbabwira ati umuntu utari gusobanukirwa neza ni umuntu watarutse nagerageze ajye kureba ubuce bwabanje yige gahoro gahoro wenda tugeze ku rwego nyine rwa rwego bavuga ngo mu rw'abantu nyine bamenyereye cyane babizi nta mpungenge na noye ntabwo ndakwitega nsobanuraho ibintu byinshi hano mu rutugu rero ni kuri aba bafunga ubundi urabanza ugafata igipande cy'imbere cy'inyuma ukabifatanya neza kuriya ugahita ufata agapande k'inyuma kamwe ukakubura ukakabirandura ukakazana ku ruhande rwe rw'imbere kuriya ugahita udoda bifatanya kuriya noneho nimara kudoda ndongera mbihindure ngasubize inyuma icyo gihe rero buriya bucafuwe ubuhishe ikibi wakora nuko wajya kubikora gutya ntiwiri gufunga ngo dupande ngo dupande ngo urafunga mu ntugu ugiye gusirifiza icyo gihe intugu ziba zigaragara nabi cyane cyane amariba kereka iyo ari ahantu ku mwere udafite amaboko kandi ikindi josti warifunze ushobora kubikora gutyo ariko nk'umwenda nk'uyu nguri uba ugiheho amaboko rwose n'umuntu abibonye yagutseka kubera ko gusa ni ibintu nyine ubona bigaragara nabi kandi nkubwira ngo turaza no kuza kuringaniza si ibyo gusa na biriya bintu by'amafurose turaza kubyiga nta nubwo ari ibyo gusa n'iriya biye ndaje mbere ku kuntu bayitera kandi hariya amaboko nayo ndaje mbere ku kuntu aba ameze icyo nzi cyo ni uko tugeze ahantu hari nk'amasomo menshi aha hantu biragusaba kwitonda cyane ukurikirane buri kantu kandi ntajya akantu gato ukamucika rero hano ikintu ngiye gukora ngiye gushyiramo ibipimo sasa rero bya bipimo napimye umukiriya najya mbifata ngabanye kabiri kabiri ntabwo ndi bugabanye kane kubera ko hano ni ibipande bibiri igipande cy'imbere n'icy'inyuma biriya bipima impamvu nagiye ngabanya kane ni uko iyo ugiye gukata ukata udupande tune udupande tubiri tw'imbere duhiniyemo n'utundi dupande tubiri tw'inyuma ku dupande rwose ni tubiri tune tuba tugiye tugerekeranyije rero tubasabwa udupande tune niyo mpamvu ugabanya kane ariko hano najya gufata ipaki y'agatuza 44 ngabanya kane mbone cumi na mbone ujya nako ndagabanya kabiri ahangaha twagabanyije kane tubona kane cumi na rimwe ariko ni ngabanya kabiri biraba 22 niyo ngiye gushakamo hariya ibi ni ibintu bisanzwe ntabwo nabyo ndibwirwe mbitindaho cyane kubera ko guteranya mumaze kubimenyera ndapima 22 ntunutema kwa kumwe hirya kugera muri kuno kwa kundi ntambika 22 ndeba ahantu igarukira noneho ndabizi ko ndibusanga irenga ninsanga irenga ndabara inyuma ya 22 mba rimwe bari hari 23 24 25 26 27 mba rimwe bari rimwe noneho iyo mibare mpita nyigabanya kabiri nimara kugabanya kabiri igice kimwe nimba ari 5 ubwo ni kabiri n'igice hano no hirya naho ndakoraho kabiri n'igice kugira ngo kutire zingane mbese nibuka ikosa nigeze kubona umuntu yakoze hari umuntu wagabanyije umwenda wagabanya uruhande rumwe nk'ipantaro y'ikoboyi akayafatamo niwe ngo arakuraho rimwe agahita ajya ku ruhande rumwe wenda rwo kumufuka niziriya pantaro batagabanyiriza inyuma akajya ku ruhande rwo kumufuka akaba ari yakuraho rimwe ubundi mufuka akaba wihoreje icyo gihe umwenda urahengamo niyo mpamvu nkubwira ati nimba hano mubare tubonyemo tugiye kugabanya kabiri hano urakuraho gato no hirya ukureho akandi nimba hano ari kabiri ubwo no hirya ni kabiri bivuze ngo hari harenzemo kane ntabwo uhita ufata kane ugakureho uruhande rumwe urundi ruhande byahita bisumbana kandi bigahingama bikanapfa bikaba bibi uba ugomba gukora ibintu bimeze neza kandi nkubwira ngo hano dukoresha ibipimo bibiri byonyine iyaba ari iribaya twakoresha ibipimo bitatu kuko haba hari icyo mu mabere icyo mu nda n'icyo muri taye
ariko ikanzu ni ibipimo bibiri kuko ikanzu imeze nk'aho ifite igipimo cyo mu mabere n'icyo mu nda gusa noneho hakagiye muri taye aba hari za vura ziba zimanuka z'imitarako cyangwa se ibindi wenda umuntu aba yapanze muri moderi ntabwo umuntu ni gukoresha igipimo cya gatatu cyo wasi cyo muri tashye kereka y'ikanzu iri kuri tashye imeze nka duruwate hasi ariko hari ikanzu itarate ifite furonse cyangwa se biye si ngombwa ibipimo bibiri byonyine birahagije n'igihe gatatu cyacyo muri tashye ntabwo gikoresha ngo dukonje nimero yanjye ya WhatsApp ni iyo ngiyo rero hano ikintu tugiye gukora tugiye gushyiraho ya moderi yacu nimba tumaze gushyiraho ibipimo tugiye gushyiraho ya moderi mbere yuko dutangira igipande cy'imbere n'icy'inyuma ngiye kubanza nshyiraho ino moderi ihagaze ngiye gufata igipande cy'imbere mfate hagati na hagati iyo ari hagati na hagati harimo umuraba bitewe n'ukuntu umuntu aba agiye gutera ipasi akajya nk'umuraba ntabwo nirirwa njya kuhapima icya mbere ni uko ari igipande cy'imbere hagati na hagati dore ngaha reshya ngiye gushyiramo iriya danteri nta nubwo ari reba yaba ari danteri iyi danteri rero nk'uko uri kuyireba gutya yacurikwa yabisaba kwitonda ndaje mbikwereka neza kugira ngo ubibone dore ibihagaze kuriya turiya tuntu tumeze nk'utuzeru tuba tureba hejuru iyo tureba hasi uba wayicuritse kimwe n'uko ushaka kuturebesha hasi ntibinagaragare ko wayicuritse ntabwo nyirizi niyo turebeje n'igihe barisaba rero ikintu ndi bukore ndayihinaho akantu gatoya ariko mpinira imbere ndahinira imbere kuri akantu gato mpita ndambika hariya ku ijosi gusa manure nk'urudodo ibi ni ibintu byoroshye shaka nanabikora wenda mbere y'uko ndubura nkabanza nkayiteraho noneho najya kudubura kariya kantu mpiniye inyuma kuriya kihishe nk'imbere ngiye ngahita ngatwarira ahandi mu kudubura noneho nkayizamura biriya nabwo birashoboka ariko ikibazo nyine mba ngira ngo mbaze nkuri byoroshye ibyo bitazabavanga kuko iyi danteri ni akantu womekaho ntabwo mba nshaka kukubwira ngo nudubura ngo banze witonde baze ushyireho moderi niyo mpamvu mba navuze ngo reka ibya moderi bize nyuma ariko wenda mu kindi gice wenda ninzabakorera wenda irindi somo wenda iryo somo rikazakenera kuzajyaho danteri nzayitera n'amabundi buryo kugira ngo uburyo bwose ujye ububona ikindi ugomba gushyiramo akadodo hariya ku ruhande ariko hatari ku ruhande cyane muri turiya tuntu tumeze nk'utuzeru turi ku ruhande niho ngiye kugenda nshyishe mu ndodo kuko ntabwo ruba rugaragara ukamanuka gahoro gahoro witonze nta mpamvu yo kwihuta kuko iyo wihutishije ibintu cyane birapfa biba bisaba kugenda gahoro noneho hari hasi hariya nyine ko dante nako iyi dante rigeze ahantu nyine igomba kugurukira ku burebure ndayikata ntarambere ikata nyine mbere yo kuyikata mfite ko nkomeza amanura ubudodo neza hasi ko nkata urudodo kuriya nongere njye kuri ruhande rundi mpite nzamuka ugomba kuzamuka gahoro gahoro witonze ntabwo kwirukanka urabona ko tugeze kure uko byamera kose iyi episode ukuye nk'amasomo menshi mbega agufashije cyane ukareka mu episode yabanje usibye episode ya mbere izindi aba ari nko kudubura guhindura no gutera ipasi hano hantu muri iyo episode nayibanjirije dutangiye kwiga nyine ibintu bisa n'ibikomeyemo hano hantu ugomba kuhakurikirana neza nta kintu na kimwe kigomba gucika urabona ko danteri hano amaze kuyiteraho hariya ni hejuru nyine ngeze ku ijosi naho ngiye kongera ngifumbe neza hano bikaba birangiye ikizaba gisigaye ni ugushyiraho ya danteri yindi itambitse hasi gusa iriya danteri yo ntabwo iri guhita ijyaho nonaha kubera ko ntabwo nshaka yuko ndashaka nawe kuza kuyiterera inyuma nyomekeho nshaka nahita ko nyishyiraho ikaza no kugendera muri kutire ariko ibyo bintu bishobora kuzagucanga niyo mpamvu ngiye kumera nk'aho nyometse inyuma kugira ngo ubone ko iyi danteri nyine ni nk'akantu baba bomeka inyuma gusa
noneho ubutaha nzareba ukundi kuntu mbihindura. Niba hano kuri imbere nometse inyuma kuriya, ntiriwe mambura ngo nyiseseke hariya muri iriya kutiri yo ku ijosi, nitambitse naho ndayomeka inyuma kugira ngo basi ugerageze ukore ibintu bimeze kimwe bisa. Nta mpamvu yo kwigora cyane, ariko n'inzira zigoye nazo nzajya ngerageza nzibereke kugira ngo ibintu byose ubimenye. Urabona ko bimeze neza, danteri yacu igiyeho bimeze neza, ipesi zacu zirimo bimeze neza. Ubusa urabona tutageze kure koko, ngaho ibaze urangije ino episode utarakorana na like. Kurarayike kuko bigaragaza ko iri somo uryishimiye rwose nta n'ikibazo, ariko nawe utagikoze ntibivuze ko utaryishimiye, ariko ujye ugerageza nyine ugere muri comment umbwire ko waribonye, kuko biramfasha kandi nanjye binyongerera imbaraga mbona yuko muri gukurikirana neza kabisa muri hafi. Nkubwira ngo nivuye si moderi Rwanda TV, reka tubonane mu episode ka 8 ejo mu gitondo, aka 8 na ka 9 ejo mu gitondo. Ku bantu bari kureba ino episode uyu munsi ndi kuyisohora, nibo mba ndimo ndabwira ubu ngubu. Wakoze cyane kunkurikirana kano mugenzi ko wakoze subscribe, ndabakunda. Tuguhaye ikaze kuri Press Media Rwanda TV, dukora ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye. Turasifura bebiroke amariba ya moderi zose kandi zigezweho, si ibyo gusa, n'amakasi turakora n'imyenda y'abagabo n'imyenda y'ubudodo, kandi ikindi tunigisha online moderi zose. Mubwira ati ngo hano kuri Press Media Rwanda TV ukore subscribe ubone byinshi byiza kandi bigezweho. Turabakunda cyane.